Abaroma 12 ku murongo wa 9. Urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya, mwanga ibirunuka muhorane n'ibyiza. Ubwo gukunda bene data mukundane rwose, kubw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi we, kubw'umwete ntimubibyangwe. Muhirimbane mu mitima yanyu gukorera umwami wacu mwishimye, mufite ibyiringiro, mwihanganira amakuba, mukomeze gusenga mushikamye, mugabanye bere uko bakennye, mushishikarire gucumbikira abashyitsi. Ababarenganya mubasabire umugisha ntimubavume. Mwishimane n'abishima, murirane n'abarira, muhuze imitima rwose ntimukararikire ibikomeye, ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje. Ntimukiyite abanyabwenge, ntimukiture umuntu inabi yabagiriye. Mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza. Niba bishoboka kurwanya uruhande, mubane amahoro n'abantu bose. Bakundwa ntimwihoranire, ahubwo mureke Imana ihoresha uburakari bwayo nk'uko byanditswe ngo guhora n'ukwanjye ni jye uzitura niko Uwiteka avuga. Ahubwo umwanzi wawe nasonza umuha ibyo kurya, nagira inyota umuha amazi yo kunywa, kuko nukora utyo uzaba umurunze amakara yaka ku mutwe. Ikibi cye kubanesha, ahubwo munesheshe ikibi gukora icyiza. Abaroma 12 ku murongo wa 9.